Abaginga se kubatekera ubundi batekera iki se mwana, ko nta n'ikintu kiri mu ko ntacyo? Reka nda umunsi ngiye kubakina imitwe. Agenga ntabwo nabahahira ibyumweru bingahe, bo ntacyo bakora ngo bivemo. Ntabwo byavamo rwose. Amezi 2 inyana z'imbwa nzihahira nk'aho ari njye wazikuye iwabo nzitunga. Ntabwo byakunda. Mbe mbakina imitwe, ndabizi ubu biraza byaguye inda. Ndabizi biraza byaguye, ndacyabize nanjye uyu munsi ngiye kubiteka imitwe ku buryo ewana ngo bancungire bibanguke. Hari. Ariko mwana, noneho cyacanye uyu munsi. Cyamaye. Icyo bita ku isi ntibonaga cyane. Oya, ndimo nikorera kuri cya cyana, ndimo nikorera kuri ibere. Ndi guca iwawe cya cyane hako ndumva shori mani yanashize wa mujama yatetse n'akakira akira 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 noneho turabyicana akazi tugenda ahubwo tugende mu nzu noneho. Yatetse iki? Kubera yatetse. Yatetse inyama hano, umuceri wa Iyibonera ariko ndaje murye, ndaje murye, baze n'iki ngiye kurya agakazi cya aniyambure nze mbirye. Mwana, njye ntabwo njya no kwiyambura uno munsi. Ntakire mana, bizana turana. Ewana. Ahubwo babizane vuba. Fred ari he? Mubwire yarure mwana. Inzara afite uno Mwana, munsi. mubwire. Nza akantu tubanze dukuremo imyenda. Uriya muceri mbonye ntabwo Ni umuceri si cyane ifiriti. Ni ifiriti? Aya, ariko ni umuceri. Hehe. Twarisha abahungu koke. Mwana, uhise wikora wowe. Ndabirya se nambaye? Aya mwana, njye ntabwo. Urumva nabirya nambaye? Eh? Nuzi yose aranafite yewe. Ayo mujama ndakaswe yikuriye imyaka shabanza ari umuceri arya. Ewana, noneho njyewe uno munsi. Ni umuceri Asumani, cyane. wewe wabuze cy'ibyishimo. Sima ntibikabura. Bikayibana ibyano bishyira Ubundi se ukabishyira. harimo zeru. Ubundi usanzwe ufata zema wa zero, ahubwo se reka mbabwire mwumva. Ese byumva ubunyagaye muri ya geography? Mwana, ibintu by'amasomo byiwe ubundi wafashe zero, ubundi se yanze amanota 2. 2 cyari mu bice. Nayarengeje mwana. 2. Mamaye 2.5. Ariko mwana, shaka kuba muri gato ni byiza. Mbega umuceri, mbega umuceri! Umuceri w'uyu munsi akora amafere. Sima, ubundi reka ngo nkubaze, uheruka guhaha ryari? Uheruka guhaha ryari? Bamushyizemo si sawa, nasi ko turimo tuvuga iby'umuceri. Oya, umuceri undi se wawuhashye? Ese mwana, nta ikintu nkubatse, wowe ujya uhaha mwana, wowe urahaha. Ese nta n'ubwo wahashye mwana? Ese ninde wese biriya byo ninde wabihashye? Biriya byo ninde wabihashye? None se ni wowe? Ibyo turi kubanza. Ntabwo twipfubuza mwana, twipfubuza. Ahubwo reka mbabwire, ubundi tudapfuye twari twavuganye ko kuwa mbere ninde uhaha ubundi? Kuwa mbere. Wa mbere ni njyewe wo guhaha. Kuwa kabiri? Ni no kuhamba. Gushayiri si wowe waha kuwa kabiri? Kuwa kabiri banza, ari kuwa gatatu cyangwa? Waraye uhashye. Ni kuwa kabiri wowe uhaha mwana, ahubwo nimba warabyibagiwe umbwire. Nawe twabyanditse hari hariya mu makayi, kuwa kabiri niwe uhaha. Waraye uhashye. Mwana, yarayaguze kiki mana yari. Bwayibatse twaburaye, yagiye kunywa inzoga. Mwana, njye reka mbabwire, urumva mwana, urabizi ari amafaranga narwaye nayahaye profe, nahaye profe kubera ko urabizi. Prof ngakoresha iki? Nese kuba izari minerivare nishyuye. Nta minerivare nishyuye. Wabaye umwana mwiza arimo usigaye wishyura. Ariko Noneho- se sha, reka njye mubaze. Baza. Wanyana y'imbwa we. Mu gihe ufite uburara wari ufite amafaranga, aho amafaranga undi wayishyura wayakuye. Mani wese urajya mu bye mbigenza gute, mba natse nyine uburyo namwe mutayabona. Aje usigaye ugira inda nyamara. Nta kugira inda mani, none se kwibeta ukajya kwishyura prof hari ibintu birenze mani. Noneho nuko utazi umunsi babasohoye muri examen none. Niga nzaza niryamire muri ghetto. Niba ashaka bazansohore. Do cyangwa cyambaye nimero aho kandi nkwe. Cyangwa nimero. Si ibintu by'ibyaha mwazabyihoreye mani. Nawe ngewe do iki gitunze ukuguza habe Nsubira Ceceka banza nihamagare cya cyane. Muginga ngiye guhamagara abakobwa. Se niko cyaba. Wumvise ugiye kugirwa. Ceceka muhamagare sha. Bahungu banjye mwaje se? Cyane abatekeye umunsi. Kuno nzi ko wasibye. Harya watetse. Abatekeye umuceri. Watetse. Icyo twita Watetse. agacanga rero. Rero hari ikintu bajya bavuga. Akira rwose. Urugo rwacu. Unayi nawe wonye Hari ukuntu kamukiriya. hari ukuntu bajya bavuga ati utabusya abwita ubumera. Yes. Sibyo? Kandi iyo utirwanyeho kuri iyi si, iyo utirwanyeho nyine isi kurwana. Turabizi rata muhungu wacu. Umuceri rero none se manje. Buriya hari n'akantu nari ntarababwiye nyine. Buriya njye ntabwo mwavuye iwanyu ngo muze mbarere hano, sibyo? Wivunika wivunika Oya mani. ntabwo ari inyura, umuceri ugiye kurya se wawuha. Ukuntu umujama Ariko nawe ihangane tuwurye. Abavandimwe kari agaciyemo, ahubwo reka nzane icyo kurya. Nzane mbanze Umuceri ndawurya. Zana ikintu dukabe mani. Umuceri aha. Muba rero Mani turakora baguze. It's okay. Ubundi twari twarabuze umuntu nkawe rwose. Ngiye baranyura no ku mata ku mana. Tereka hano. Iyawe iri. Njye nariye nari. Mbese mani ushaka mama. Tugiye Ukoresha ushaka kugwa yivuna. Isahani yanjye urayijyana Kure ku ishuri mani kwiguna. Nta byo gukaraba. Wenda kuzugira inda. Nari. Niyo umuceri genza make ariko. Sawa mutuze reka nze nubwo ntababyaye. Nari so nari na nyoko. Baducyurira murera. Ntari kubiducyurira. Reka mbagaburire. Umwaka mani. Simana ukuntu umva ibiryo byiwe bivuga mani. Mani ibiryo byiwe mani. Ibiryo byiwe biravuga ndagasa. Ba rero bro. Ubwo rero mbaye ngiye. Reka nta kibazo. Bangiye kuba nirambitse gakeya murye. Ugiye. Reka mbarure. Wari wariye. Njye nariye. Mungire Ugiye ikibazo mwana. rwose. Ugiye. Nubwo muri imbwa mba n'ababonye. Nyine we dutuka ariko niba ugiye. Mani Reka bijya mbarure. Reka mbarure mani. Uri ku ruhande uri hagati n'uri bwawe. Bavuze ko Ugenda ureba akamace nta ribi. Ugenda ureba akamace. Mani jya kwibera akamace. Akira n'agafunguzo. Abe mbarure mani abantu uko mani basa baragenda mani. Ndibanza ariko. Ntabwo rwo reka reka. Nta muntu wara wibanza tubanza abantu. Akira. Ayi tubanza utwarurire. Twateranye. Swera yatetse ndagasa. Mani usabye ngo nje kwegera dukore bino bintu. Mani nubwo ntahaha nta mafaranga afite. Uretse gato araje gato turimbwa agiye muri ghetto agiye kureba umupira. Mwana yanatubwiye ngo ntabwo iwacu hatuye mu turere. Burya ni nuko yari yabigenje nuko. Mani nasafuriya mani yarayogeje kare. Niba si yarayogeje nimugoroba. Reka mbabwire. Ngenda atashye. Wewe kunyani urusoma neza itanu. Nanjye ni ikirusha cyane kasuka. Ikirusha Mani yaragiye. Usigana n'inzu yawe tuzagakora ko wapfuye. Ndatashe n'utunara. Ntabwo nabyemera.